Ubuzima ntibushoboka uramutse udahari. Urabyumva se? Ntabaha uramutse ugiye. Ngukeneye buri mwanya. Bavuga ngo COVID nini yambereye nziza cyane. Gute se, man? Amva jamandaga, uzi ubu se tukiri ku ishuri, uzi inkoni diregiteri yankubitaga, man? Man, uzi COVID itaraza ukuntu diregiteri yancungaga buri kanya? Si twajya bari bamuhaye ibiziriko byo kugira ngo ajye ndeba ahantu hose ngiye? Uzi incongo ze nariye? Ubu se muri COVID hari izo nigeze ndya? Ubwo ibyo nibyo uri gushimira COVID, man? Cyane rwose. Ahubwo ngewe wanayinyereka ntanayigurira n'icupa, man. Ukagurirwa imishiti gushitura ku miganda y'inzu wa kijumba we. COVID niyo uvuga ngo wagurira yamaze abantu, nawe ngo urayigurira? Nta n'isoni ugira, mwana. Ndamaze muboyeshe siko nta data, nta na mama urimo, nta na mubyara wanjye, yewe nta n'umuvandimwe. Nishaka izabamara. Nimba nta so nta na nyoko yatwaye, ntabwo yateje igihombo ku mitungo y'igihugu. Umva jamatu, igihugu ni icyasusi cyane icya nyoko. Mugabanye gutukana, mwanjije mwe zidasibe kunsebya mubaze insanga nyina we. Mwabicucumwe muba mwigaragaza uko muri. Wowe iwanyu bakwigishije gutukana? Nawe iwanyu bakwigishije gutukana? Mugabanye gutukana, muhage tugenda. I'll never break your heart. I will never leave you. Ndumva nshaka kuguha bisou, bisou. Kuguha. Nshaka kuguha bisou, bisou. Uko bashaka igenda icyo muzira kwiga, kandi n'ubusanzwe mwarananiye. Ese diregite, kari ugutangira ubugira ngo tuzinduke nk'abaruru? Eh, ngabaruru kandi shawe wamaze kubyimbya umutwe. Eee, rega diregite, ni igikoma cyinshi cyo muri corona. Mwese ubugira ngo mbyimbye amaguru? Eh, ariko ubundi sha mwagiga Amavubi cyangwa? Ngo Amavubi? Eh, ubwo iyo ni imyenda y'ishuri mwambaye cyangwa ni amacupa? Uzi ko icupa rya Primus itanga no kujyana rya ngo. Va master tu, ubu se abantu bambara amavide gute? Uko neba. Mbikubwiye. Bare rimwe duhurire mu biro. Inzozi. Inshuti zanjye zirabizi. Uko nkukunda. Mwanya umuzi. Papa ni dogiteri. Eh, so ni dogiteri, ndabizi ufite ikibazo cy'umutwe, genda kuvura uzagaruka muzima. Eh, naho wowe Emi sakora iki? Papa wanjye se? Papa nemera akarere ka Bunyogombe. Eh, papa wawe ni mbere ni byiza ko bari byagera mu bwato ategura amafunzo menshi, uzagaruka muzima. Naho wowe Sandra rero, papa wakora iki? Ariko wowe wakwigira umusazi, diregiteri ngewe ntiyambabarira. Papa ugize ngo ngo papa, papa. Ngo papa. Akwiye umuntu si umusazira. Perefe animateri ni mu ntabare.